Ukeneye gutsinda ukoze rimwe gusa, ntibisaba amahirwe, bisaba amahitamo. Action niyo mahitamo yawe, action niyo mahitamo ya buri. Hi, nitwa Mfitumukiza Joel, nkaba nari ndi umunyeshuri muri Action College, nkaba naraje gushaka ibyangombwa ari byo provisoire, permis, nkaba mbibonye mu gihe gitoya cyane. Ubu tuvugana mfite permis, mfite na provisoire, kandi mbibonye mu gihe gito, kandi gutya ndishimye. Kandi icya mbere na mbere ndashimira abarimu ba Action College n'abayobozi ba Action College, kuko nta kintu nabuze ndi muri Action College. Rero ngaba mbabwira ati ngaho udukurikiye, waba uri urubyiruko, waba uri umwana, waba uri umuntu mukuru, hano baragufasha ibintu bikagenda neza cyane. Nganjye naje sinari nzi gufata imodoka, volant nabwo bambwiraga volant ngayoberwa ibyo gukora, ariko ubu ngubu ewana imodoka ndi nayo. Gusa ndashishikariza abadukurikiye bose kuba wagana Action College, baguha uburere bwiza, bakakwitaho neza cyane. Aba naraturutse iwacu ndazi aho nzaba, ariko gusa nageze muri Action nsanga bafite amacumbi kandi aba ari meza cyane. Saa sita, mu gitondo, nimugoroba batwitagaho cyane kandi bagakurikirana nimba wagiye ku masomo neza. Kandi n'ikindi, nari nzi ko permis ari iz'abantu bato bakiri batoya, ariko nasanze ingero zose twigana kandi bakabona permis bose bavamo koko nikora rimwe. None ubu nkaba nshimira Action College, ibyishimo byanjye, umutima wanjye, bakoze cyane. Hari byinshi utamenye kuko utigeze ugana Action, waba waracikirije amashuri.